Ashya nk'ubu nta n'urwego rwa leta na rumwe rwa tugera hangaho ngo ruturenge rutubaze ibibazo uko bimeze turi kunyagirwa hangaha kandi urareba umuturanyi wa hangana w'igikuta kigiye kutugwira noneho ugikubita amasi z'intebe zirunze hanze matera ndetse n'imyenda byamaze guhinduka icyondo gisa wakeka kare ibikoresho bishaje birimo guhindurwa muri aya mazu hakaba arimo gushyirwamo ibindi bishyashya ariko ntago ariko bimeze kuko bari batuye muri aya mazu barimo kurira yo kwarika ndetse bakanatabazanya kuba wa perezida wa Repubulika ngabe yabasha kubatabara ngo kubera yuko ubuzima bwabo bugeraniwe horizoni yaduteje impanuka y'amazi ituyoborera ku mazu nta amazi yigeze adusenyera nta amazi yigeze ahagera dore n'umukecuru igihe nahabereye nta mazi yigeze ahagera ariko ubonye ngo batubwire ngo nta makosa bafite ngo si ikibazo cyabo nabo tubwiye kugira ngo batubarire ntabwo batubarire ibintu byacu byose nk'uko tubiberetse ako niko gahinda mfite kandi ubu ndarara hanze n'abana banjye singira ikintu cyo niyo rosa singira n'icyo kurya singira n'icyo gucanisha ubwo na gahinda kose kanyica nkaba narasaze narabaye nk'umusazi n'inzu iri haruguru ye iyo aho twahungiye ku muturanyi nayo iri butugwire ibyo ni ibibazo ako na gahinda kose mfite ubu buzima mubayemo igihe kingana iki ubuyobozi bwabikoze hiki uyu ni umunsi wa gatatu nta kintu babikozeho ndara hanze icyo kibazo barabizi buri munota turabahamagara ubwo rero agahinda kanjye nuko nagatura perezida wa Repubulika n'umubyeyi niwe wamenye agahinda kanjye kose nk'uko ndimo kubivuga ahangaha ntabwo mpagaze ahangaha ari uko nsetse ngo ni nyuma y'aho kampani ya Horizon irimo kubaka umuhanda hano mu Rwampara yubatse ruhurura ikayiyobora mu mazu y'abaturage imvura iherutse kugwa amazi yose akaza kuzura mu mazu amazu amwe agasenyuka ibikoresho bikagenda bitari bike muri byo akaba ari byo babasha kujandura ubwo twasuraga imiryango isaga ibiri yahuye n'iki kibazo bavuga ko nta buyobozi n'ubu na bumwe bwari bwabasura ngo byibure bebe bwabasha kubahumuriza aricyo baheraho batabaza nyine ikibazo cyabaye inzu yaratugwiriye ahangaha tugeze ngo twitabaje n'inzego z'akagari nyine zitwegereye tubura n'abantu na bamwe badutabara ahangaha no tugeze ngo ni executive turamubwiye ikibazo wenda twereze n'abanyirondo badufashe kurinda ahangaha tumuhamagaye ku matelefone yanga kutwitaba nabo banyirondo nibageranga kuko maze n'iminsi iyo minsi yose maze iminsi ndara hano inyuma y'intebe ahangaha muri izi mbeho none ikindi kibazo bari kuza ahangaha buri muntu ushatse wese akaza akatubwira nk'ubu kare baje ba Horizon baratubwira ngo twarisenyeye ngo kugira ngo turye amafaranga ya leta n'amazi ari guturuka ku muhanda maze akinjira mu bintu byose nta kintu na kimwe dusigaje imyenda yaragiye inkweto zaragiye nk'ubu inzu ndi kuryamamo igikuta cyarasadutse isa n'isaha tuzi yuko ishobora kutugwira kugira ngo dukorere ubuvugizi ibyo uraba dushakira ahantu twaba turi gutura kuko ubu ngubu imvura ishobora kongera kugwa inzu ugasanga iratugwiriye ingaruka zo zirahari kuko nimba umuntu w'umukecuru amaze iminsi ingahe aryama hanze urumva ko ari ingaruka kandi noneho yaranakomeretse yaravunitse urutugu barabizi twarabibamenyesheje amazi y'imvura agikubita hariya mu nzu aho twaberetse yaramukubise bitahara ku gikuta birumvikana ko yagize ingaruka rero kuvuga ngo aho tujya ntahahari nta yindi nzu twari dufite twakerekeza ngiye ndasaba ko leta yaturenganura yadufashe muri iki gihe dutegereje ko badusanira n'iki baba bashatse ahantu dushyira uno mukecuru badushakira ahantu tumushyira oya nyine birumvikana iyo umukecuru yabonye hajya turajyana twese turamukurikira nta byo kurya bihari urumva igikoni cyarasenyutse byari birimo imifuka y'imiceri yose yaragiye amasukari biki mbese uko mutubona nta kintu na kimwe gisigaye muri ino nzu ngira ngo namwe murabibona n'uburiri byose ibibambasi byabuguyeho ariko Horizon iraza twavuga uburiri ngo ntabwo tubari ibyo tutabona tukavuga se dushaka abantu bakureho ibitaka tubere ku bwo buriri ngo nta mwanya dufite turi kwihuta rero sinzi ibi bintu uko bizagenda ngiye ndumva tuzagarukira kwa Kagame kuko Kagame ni umubyeyi nimba avuga ngo mbese mbuze n'icyo kuvuga Kagame ni umubyeyi iki kibazo Horizon nimba idashoboye kugikemura tuzitabaza inzego zo hejuru uravuga uti
baratubwira ngo ibyo babara nti baribera ibyo bashatse kandi turabona umuntu mukuru usobanutse ushyize kwigena gaciro ubona ibyanyu byononwe nibi biza bifite agaciro k'amafaranga ngahe ugereranyije ngereranyije kuko ino nzibamo abantu banubundi ngereranyije nk'agaciro k'ibintu birimo si ubu ngubu sinanavuga nka ibintu byo kwambara wenda byononekariyemo byose yewe we byononekariyemo byose byose hamwe ngize nabara nka miliyoni nk'enye washyiramo agaciro k'inzu kuko ntago izongera gusana inzu kandi inzu batatubwiraho ko itaza ngo igomba gusanwa ahubwo ngo ari ukuze bagahoma kira kibambasi arizo mpungenge natwe dufite murareba ahantu hose inzu yisataguye ese baravuga ngo guhoma icyo kibambasi ejo neje ubundi ntizagwa ku bantu rero ikintu twebwe dusaba ni ukuvuga ngo inzu yose bayishyire hasi bongere bayisane bayizamure nk'uko byari bimeze none nimba badakoze ibyo nibatubarire tujye gushaka ahandi twe nta nubwo tubagoye ahubwo nibatwubakira inzu neza natwe kujya ahandi nta nubwo tubishaka twebwe icyifuzo cyacu ni uko baza bakatubarira bakabara mbese n'inzu yose kuko nago twavuga ngo iyi nzu twayisubiraho kuko yarangiritse bihagije kandi biranagaragara isani isa twayijyamo yakongera ikatugwira kuko namwe mwakamiye mwabibonye twe cyifuzo cyacu nuko mwagira nuko baza bakatubarira bakaduha amafaranga tukajya kugura ahandi cyangwa se inzu bakayisenya bakayishyira hasi yose bakongera bakatwubakira Ese aka gace mutuyemo si agace gafatwa nk'amanegeka wenda bakaba bari baragenye ko mugomba kwimuka nimwimuka bimeze Oya ntago ari amanegeka ni imiturire Imiterere y'iki kibazo yagenze ite byabaye ryari Byabaye ejo bundi uyu munsi ni wa gatatu twari twicaye hari kugwa kara kavura gakeya tugiye kumva twumva ngiye nari ndyamye ngiye kumva numva mera ari kumpamagara ati byuka twatewe uko bigaragara nyine n'amazi ruhurura aba bakora imihanda bayoboreye kuri ino nzu y'umuturanyi wacu hejuru rero yaraje aruzura ajya mu nzu arangije atobora inzu yabo iraza natwe itobora iyacu amazi arinjira amamatera yihezemo hari amuntu uze mu bitaka sinzi ni ibintu byinshi imyenda nk'ubu dore nta myenda mfite kandi nari mfite imyenda rero nta nibyo kurya nyine byose byarangiritse byari biri mu gikoni nyine ikibazo cyabaye inzu yaratugwiriye ahangaha tugize ngo twitabaje n'inzego z'akagari nyine zitwegereye tubura n'abantu na bamwe badutabara ahangaha no tugize ngo ni executive turamubwiye ikibazo wenda twereze n'abanyirondo badufashe kurinda ahangaha tumuhamagaye ku matelefone yanga kutwitaba nabo banyirondo nibagera ngo kuko maze n'iminsi iyo minsi yose maze iminsi ndara hano inyuma y'ine bahangaha muri izi mbeho none ikindi kibazo bari kuza ahangaha buri muntu ushatse wese akaza akatubwira nk'ubu kare baje bahorizene baratubwira ngo twarisenyeye ngo kugira ngo turye amafaranga ya leta kandi nta kuntu umuntu akisenyera ngo ajye kuba muri ayo matongo cyangwa be niki noneho kababwira ngo nimutwereka ngo aho imiceri yanyuze ngo aho iri ngo aho ibyo bikombe byanyuze n'ibiki twebwe ikibazo rero dushaka ni uko baturenganura bidatinze bakadushakira n'ahantu tuba kuko buri muntu kutubeshya nk'ubu nta n'urwego rwa leta na rumwe rwatugera ahangaha ngo ruturengane rutubaze ibibazo uko bimeze turi kunyagirwa ahangaha kandi urareba umuturanyi w'ahangaha nawe igikuta cye kigiye kutugwira noneho twese tugendere mu ikibazo rero baguriye umuntu wegeranye nawe noneho we bamusigamo hagati iruhurura y'amazi bayerekeza muri sari we noneho muri saro nawe atuye hejuru yacu nicyo kibazo rero turumva twebwe baza bakatubarira tukagenda cyangwa se bakaza bagasenya inzu bakayishyira hasi bakatwubakira aho kugira ngo kuko hari umugabo muri horizon uri kuza kudutera ubwoba ngo turabeshya ngo ibati ngo bazagura ibati rimwe ngo baze ngo bahomahome hariya ngo ibi bintu byangiritse ngo tujye kubifura mu gishanga ngo izi ntebe ngo azaduhe ibihumbi 200 maze ngo azipakira zijyane ngo izi ntebe ngo azipakire ngo zijyane ngo twe guteza ngo ibibazo ahangaha tugere n'iki n'ubu hari n'umuhinde uvu byutsangaje kudutuka ahangaha ngo twafashe amazi ngo turisenyera ngo kugira ngo turye amafaranga ya leta dutukiye hano mu gitondo umuhinde nyine wo muri horizon rero buri munsi ngo igirane ibibazo n'abantu ntijya yishyura n'ibiki kuko numva n'abakozi babo ngo bafite ibibazo byabo ubwo rero twebwe ikintu dushaka turagira ngo badukure muri ibibazo turimo urareba n'imvura yakubye igiye kongera kudusanga aha ngaha
icyo kibazo dufite naho ubundi byangiritse ahanga hangiritsemo amatelefone urababwira ngo ibintu byangiritse nibabyumve bagashaka kukurusha umujinya harimo amatelefone harimo amakompyuta harimo za kafitse harimo amafurate harimo amateleviziyo harimo amateleviziyo nyine harimo amampuri harimo amasharijeri amaronji harimo kamera amatapi amashuka ahenze ibitanda intebe amamatora ariko ari kuvuga ngo tuzajye ngo kubimesesha mu gishanga kuva batangira gukora uyu muhanda ukwezi kugiye gushira nibimenya ngo bari gukora cyane bari gukora amatiyo barayaciye y'amazi urumva baraza iwawe bagacukura nta kintu kubwiye ngo baje gukora ruhurura bakahita bagira ibyo rero by'amazi twabaye igihe kinini hano imyaka myinshi imvura zaragoga hagituye abantu hano nta mvura n'imwe amazi yarazaga nk'uko bisanzwe ariko amazi bayoboreye ku baturanyi bacu hano hejuru akabajya gutwara nicyo kibazo uragira ngo urababwiye nta muyobozi w'umurenge wari watugeraho nta n'uw'akarere nta n'uw'umujyi abantu bose turi kwitabaza nta n'umwe uri kutwitaba kuri telefoni rero turagiye mu mudukorera ubuvugizi ibi bintu bikemuke hakiri kare kuko turababaye nta wundi mwenda nk'ubu ngubu dufite nta byumba umuntu wo muri horizon uramubwira akakubwira ati mwebwe nta n'ibyumba mwagiraga muri kubeshya n'uzi ukamubwira ngo mwaryaga gute ati muri kubeshya mutwereke akatubwira naba dutuka ngo mugaragaze aho ibyombo byaciye bigenda ni nago tu nta nicyo twabonye toilette yaruzuye ngo muzategereze ngo ba ngo murindire ngo nuza ngo toilette ngo imanuke ngo muzongere kubona kwijya mu mbese turababaye turatabaza kuko nta hantu na hamwe dufite kujya nta n'udutabara yewe turatabaza n'umusaza wacu turatabaza rwose inzego zo hejuru zizizwe dutabare kuko abayobozi ntibakicare mu biro kuko abaturage babo baba bababaye babereyeho kudukemura ibibazo babayeho kubera twebwe ntabwo babayeho kwicara mu biro gusa ngo bajye bumve kuko ni twebwe bakorera yimba rero tubatabaje bakaba bicabiriye mu biro ibyo bintu ntabwo tubikunda ubu ngubu hakabaye hamanutse inzego z'umujyi wa Kigali n'akarere ariko nta n'urwego na rumwe kuva twagera aha ngaha urwego kandi numva bavuga ngo bafata abantu ngo bajye kubakodeshereza byibuze ahantu babe bariyo ariko nta kibi na kimwe bari badukorera na kimwe aha ngaha bari batuze cyangwa bivuze ngo baduhe shitingi twitwikire turababaye byose byavaga mu nzu bigenda amateleviziyo amamatera inkweto uko turi hano imyenda twambaye niyo dufite yonyine nta n'ibyangombwa byose byaragiye umwe mu bakozi b'iyi kampani ya Horizon nawe ntahajya kureba ibivugwa n'aba baturage kuko ashimangira ko amazi yabasenyeye yaturutse kuri ruhurura bari baciye ibifuka bayishyizeho none ibi dusanzwe bari kubishyiraho none yego reka twumvikane noneho imvura irimo igwa nyinshi mbona amazi aguma kujya kwangiza umuriro kuko nari mpari mpita mfata abayede bashyiramo ibitabo none amazi tuyayoboye none se ariya mazi byarangiye ibyo cyarangiye ariko none gusenyuka kwa hariya byatewe n'iki twateganyije yuko amazi azanyura hano hagwa imvura nyinshi oriyo kunyura hano anyubanisa ariko nawe uremera ko amazi yasenye hariya yaturutse nawe urabyemera ko yaturutse urakoze cyane twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge nshobozi twahamagaye umuyobozi w'aka karere nigeze atwitaba kugira ngo atubwire icyo baba bagiye gufasha iyi miryango irimo kunyagirirwa n'imvura ku gasi ari nacyo aba baturage bibaza ko bashobora kuzatabarwa ari uko bapfuye burya ngo gahako ari ku wundi ngo karahandurika ntabwo rero bazi ikibazo dufite ni uko babicare muri izo nzego turagira ngo rero mudukurikirane mujye kubareba mu biro byabo mubabaze yimba twebwe ntacyo tuvuze cyangwa bategereje ko hazapfa umuntu bakabona kuza kuvuga ngo ikibazo nitwaye dusanzwe tukizi tugiye kugikurikirana iyo niyo mvugo yabo bagira abayobozi bo mu Rwanda yo kuvuga ngo nitwaye tukizi tugiye kugikurikirana kandi bagatabaye ibintu hakiri kare hatarapfa umuntu kwako mwigeze mujya ku kagari ku murenge se na hantu tutahamagaye na hamwe umudugu muretse umuyobozi w'umudugudu wenyine ni ujye utugeraho ahanga buri munsi gitondo n'amanywa nijoro ariko izindi nzego zo ntabwo tuzizi na sedo ku kagari niwe wonyine bajya baza ahangaha w'umudamu dushimira uw'akagari we ntako batego nta ukundi we yabikora w'akagari keka kuza kuduhumuriza n'uw'umudugudu ariko yaba uw'umurenge yaba uw'akarere yaba uw'umujyi nta n'umuntu n'umwe nta n'urwego rwa leta na rumwe rero aho bigeze nibatubwire ko twe tutari abanyarwanda tubimenye cyangwa batabereho kubira twe ubwo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali cyangwa akarere ka Nyarugenge yemwe na kampani ya Horizon baragira byinshi badutangariza kuri iki kibazo tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha iyi ruhurura mpagazemo
ni ruhuru ririmo kubakwa na kampani ya Warzone ari nayo ifatwa nk'intandaro y'amazi yateye abaturage akasiga basize kugasi kugeza kurubaka bavuga ko basharirwe n'ubuzima. BTN TV mu mudugudu wa Rwampara mu kagari ka Rwampara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valence Papi.